Hello my people, welcome to Samtech. Ese waba wibaza ikitumye green card kugeza ubu ngubu itaratangirwa kwa applying? Nuko ibikorwa kugeza ubu ngubu byo muri ambasade y'Amerika, ambasade zose mu bihugu byose bisa nkaho byahagaze. Icyo bita American shutdown. Aho serivisi zose ziba zihagaze nta serivisi n'imwe y'igikorwa. Aho abakozi benshi muri Amerika baba bakora ariko badahembwa. Ni igihe inteko nshinga amategeko y'Amerika abadepite babananiwe kumvikana ku mwanzuro w'ingengo y'imari y'umwaka ubugiye gukurikiraho. Ibyo byose bikunda gukorwa ku itariki ya mbere y'ukwa 10 buri mwaka. Ese American shutdown ibi bibaye bwa mbere? Oya, ni ibintu bisanzwe muri Amerika ko iyo umutwe w'abadepite unaniwe kugira ibyo bumvikanaho hagarika serivisi zitandukanye. Ni muri iyo mpamvu rero kugeza ubu ngubu green card abimukira abantu bari batsindiye green card kugeza ubu ngubu serivisi zose zahagaze. Bana natwe ugendane natwe, banza umenye ko wakoze subscribe kuri YouTube channel ya Samtech kugira ngo tujye tukugezaho amakuru yose. Kurikirana icyegeranyo twabateguriye urusheho gusobanukirwa byinshi wibaza kugeza ubu ngubu kuva green card itarimo irakinwa. And breaking tonight, the clock says amakuru agezweho muri iri joro isaha igaragaza neza ko ari nyuma ya saa sita z'ijoro. Bivuze ko guverinoma imaze gufunga ku mugaragaro. Abadepite b'ishyaka ry'abademokrate banze gushyigikira umushinga w'ishyaka ry'abarepublikani wari ugamije gutanga amafaranga yo gukomeza ibikorwa bya leta imbere y'uko isaha ya saa sita igera. Abayobozi bo ku ruhande rw'ishyaka republikani bo bavuga ko ibi byose ari imikino ya politiki. Mu kanya gato cyane isaha irabigaragaza ko ari saa sita z'ijoro, bivuze ko guverinoma ya Amerika irabifunzwe ku mugaragaro. Ibi biterwa n'uko inteko ishinga amategeko itabashije kumvikana ku itegeko rigena uburyo bwo gukoresha amafaranga ya leta. Kuri ubu impande zombi abahagarariye amashyaka yombi bisa naho biteguye gutegereza igihe kirekire kugira ngo zibone ibyo zifuza. Ariko birashoboka ko kuwa gatanu nyuma y'umunsi mukuru wa Omicron hazaboneka urujya n'uruza ku nyubako ya Kongere kugira ngo hagaragare igikorwa. Mu gihe guverinoma ifunze, hari serivisi zimwe na zimwe zikomeza gukora nk'izishinzwe imisanzu y'abagize mu zabukuru, ubuvuzi, inyungu z'abahoze ari abasirikare ndetse n'inguzanyo z'abanyeshuri. Ariko ibigo byinshi bya leta bizahita bifunga. Abakozi barenga ibihumbi 750 bashobora koherezwa mu kiruhuko kidasanzwe, mu gihe abandi nk'abagenzura indege mu kirere n'abashinzwe umutekano ku kibuga cy'indege bazakomeza gukora ariko badahembwa. Reka nongere mbivuge neza, tekereza umuyobozi wakubwiye ngo ejo uzaze ku kazi ariko nta mushahara uzabona. Nibyo byitezwe ku bakozi b'ingenzi nk'aba muri iki gihe cya shutdown, guverinoma ifunze. Muri Amerika, guverinoma yafunze imiryango saa sita z'ijoro ubwo twinjiraga kuri uyu wa kane. Niyo nkuru iri hanze aha. Perezida Donald Trump ngo n'ubundi byose n'abademokrate babiteye. Ibyo tugiye kubona nuko abademokrate b'abahezanguni aribo bashaka ko guverinoma ifunga. Gusa ibyo ni ibyabo. Ubukungu bwacu buragenda neza cyane. Ibyo mwabonye mu mibare y'ejo byari byiza cyane. Ubukungu buragenda neza. Ariko muzi cyabaye, abademokrate bashaka gufunga guverinoma. Bashaka gufunga kugira ngo bashobore gutanga miliyari nyinshi, mu by'ukuri nazo zishobora kugera ku bihumbi bya miliyari z'amadolari ku mpunzi, abantu binjiye mu gihugu mu buryo bunyuranyije n'amategeko, ndetse bamwe muri bo bashobora kuba bafite ibyaha. Gusa abademokrate bashaka kubaha amafaranga menshi mu buryo burambye. Abaturage bacu rero ibyo ntibazabyihanganira. Abademokrate bo bashaka gufungura imipaka, gushyiraho amategeko mu mikino y'abagabo n'abagore, ndetse no gushyiraho amategeko y'uburyo bwemerera abantu bose kwihinduza igitsina. Mu by'ukuri abademokrate ni abasazi. Niba rero guverinoma igomba gufungwa izafungwa, ariko nibo babikora. Reka tuvuge kuri ibi bihe bidasanzwe biri muri Amerika byahagaritse umutima, aho tuvugana Perezida Trump yakiriye abadepite bo mu nteko ishinga amategeko muri White House kugira ngo bacoce ibibazo byose bihari byatumye isi yose irunguruka igihugu cy'igihanganye nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese ubundi ni ryari bavuga ko n'abagize guverinoma kandi ibiro bishinzwe imicungire y'imari ya leta biri gukorana n'ibigo byose bya leta kugira ngo bamenye hashobora kugabanyirizwa amafaranga, kandi twemera ko guhagarika imirimo biri hafi kuba. Nibyo birababaje, ariko n'ingaruka zo kuguhagarara kwa guverinoma.
amasaha make mbere y'uko saa sita z'ijoro zo kuri uyu wa kabiri Ukwakira 2025 zigera, abadepite ku mpande zombi muri Amerika yaba abademokrate n'abarepublikani bananiwe kumvikana ku ngingo y'ingengo y'imari y'umwaka 2026. Ibibazo byari byateje impaka batumvikanagaho birimo ingengo y'imari y'ibikorwa bya leta, ingengo y'imari y'inkunga za serivisi z'ubuzima ndetse no ku buryo amafaranga ya leta akwiye gukoreshwa. Amasaha yaje kubafata nta mwanzuro wumvikanwa wari waboneka, bityo bituma igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika gihita gihagarika guverinoma, nicyo bita government shutdown mu rurimi rw'icyongereza. Gusa bisa nk'atari icyemezo gitunguranye muri Amerika, kuko hakiri kare cyane Trump yari yaciye amarenga ko bari bufunge guverinoma bitewe no kutumvikana hagati y'abadepite b'impande zombi. Tuzakomeza kuganira n'abademokrate, ariko ndumva bishoboka cyane ko igihugu gishobora guhagarara cyangwa se gufungwa by'igihe gito, ariko tuzita ku gisirikare cyacu, tuzita no ku mikoro y'ishoramari rya social security ndetse n'ibindi byose tugomba kwitaho. Hari ibintu byinshi abademokrate baharanira, kandi inshuro nyinshi uzanga atari ibintu byiza. Ibyo rero ntibizashoboka kwishyurwa muri iki gihe. Ushingiye ku magambo ya Perezida Trump, wakumva ko icyatumye guverinoma ifunga ari ukubera abademokrate. Gusa twe ntabwo turi hano ngo dufate uruhande, tuba tugomba gukoma urusyo ariko tugakoma n'ingasire kugira ngo wahisemo kubana natwe atazayobywa. Abademokrate bo baratunga urutoki Perezida Trump ko ari udashobotse, ndetse kuva yaza yakubye amazi n'umuriro ku buryo bumva kuri inshuro akwiye kubumva, bagasanga ibyabimukira n'abatinganye ari urwitwazo kuri Trump. Uyu ni Charles Ellis Schama, ni umusenateri ku ruhande rw'abademokrate kuva mu mwaka wa 2017 ndetse akaba n'umwe mu bayobozi babo. Guhera ubwo yatangiraga manda ye yinjira muri ibi biro, Perezida Donald Trump yagiye akatewe bikomeye ibijyanye n'urwego rw'ubuvuzi muri Amerika. Ibikorwa birenze ukwemera ndetse birababaje, abantu barwara cyane, igihe cyo kubaho kikagabanuka kubera ibyo Trump yakoze, birimo kugabanya amafaranga agera kuri trillion imwe mu rwego rw'ubuvuzi. Byanagize ingaruka kuko abantu miliyoni 15 bakuyeho ubwishingizi bw'ubuzima, bituma system y'ubuvuzi mu byari isenyuka, hamwe ibitaro n'amavuriro birafungwa. Kuri ubuvuzi biragorana kugerwaho kandi burahenze ku miryango ndetse n'abaturage benshi bo muri Amerika. Iki cyari kimwe mu byagezweho by'ingenzi ku myaka 20 ishize, ariko Trump ari kugisenya hamwe n'abarepublikani be. None se kuki bari gukora ibi byose? No kugira ngo bagabanyirize abaherwa imisoro. Ubu tugiye guhura n'ikibazo gikomeye ku birebana n'imisoro ya ACA. Miliyoni z'abanyamerika na business nto bishingira kuri ACA ku misoro bazabona ibiciro by'ubuvuzi byiyongera cyane. Amafaranga basabwa ku gipimo cyabo cya buri kwezi azazamuka ku kigero cya 93%. N'ubwikube hafi bwa kabiri. Abantu miliyoni 24 bazagirwaho n'ingaruka, barimo n'abantu miliyoni 5 bazatakaza burundu ubwishingizi bwabo. Ariko iyo tuvuga miliyoni 24, twavuga ko hari n'abandi bantu benshi bagira ingaruka, kuko harimo imiryango yabo n'abandi bose bishingikiriza kuri bo. Ni abantu benshi cyane, kandi ingaruka zabo ni nyinshi ku buzima bwa buri munsi. Uyu nawe ni umunyapolitiki w'umurepublikani usobanura ko biteguye guhangana uko byagenda kose. We are ready, we are willing, we are able to find a Ubu turi tayari, turiteguye kandi dufite ubushobozi bwo gushaka inzira z'ubufatanye hagati y'impande zombi, tukagera ku masezerano y'ingengo y'imari azafasha guverinoma gukomeza gukora, kandi bigendanye n'ibyifuzo n'inyungu z'abanyamerika mu bijyanye n'ubuzima bwabo, umutekano wabo ndetse n'imibereho myiza y'ubukungu. Ibi bikaba bijyanye no kugabanya ikiguzi cyo kubaho mu buryo buhagije, aho kutabikora byatuma miliyoni nyinshi z'abanyamerika bahura n'izamuka rikabije ry'ibiciro ry'ubuvuzi. Icyo dushobora kwemera ni ugushyigikira itegeko ry'ingengo y'imari ryashyizwe imbere na Republikani ku mpamvu za politike, rikomeje kugabanya ubuvuzi bw'abanyamerika. Reka tujye ku byatera isanganya. Iri sanganya hanini ryatewe n'impaka hagati y'amashyaka ya politiki abiri, cyane cyane ku bijyanye n'ingengo y'imari, inkunga za Affordable Care Act ndetse n'ingengo y'imari y'ibikorwa bya leta. Abademokrate bashakaga ko habaho kwagura inkunga za Affordable Care Act no gusubiza amafaranga yari yagabanutse mu bikorwa bya Medicaid, mu gihe abademokrate bo batabyemeraga, ahubwo bagasaba ko habaho gukata amafaranga kuri bimwe mu bikorwa bya leta.
ibiro bya perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika White House byatangaje ko abakozi ba leta mu nzego zitandukanye bagiye gutangira kugabanywa kubera ihagarikwa ry'imirimo imwe n'imwe. Guhagarika imirimo imwe n'imwe byatangiye kuwa gatatu tariki ya mbere Ukwakira 2025 ubwo abagize inteko ishinga amategeko bananirwaga kwemeranya ku mushinga w'ingengo y'imari ya leta. Abasenateri b'ishyaka ry'abarepublike ari naryo riri ku butegetsi basabwaga amajwi 60 kugira ngo umushinga w'itegeko utorwe, gusa ntibyakunze kuko ubwaba ari 53. Bivuze ko kugira ngo utambuke bari bakeneye bagenzi babo b'abademokrate bawutora, ibintu bitakozwe kuko ngo batawukozwaga. Mu byatumye batawemera harimo ko bagabanije ingengo y'imari ya nkunganire yahabwaga batishoboye mu bijyanye n'ubwishingizi bw'ubuzima, ndetse kandi ugabanya amafaranga leta ishora mu rwego rw'ubuzima. Kuri uyu wa kabiri Ukwakira 2025 kandi White House yatangaje ko icyo cyemezo cyo kwanga gutora kwemeza ingengo y'imari cyatumye imirimo imwe n'imwe ihagarikwa kigiye gutuma n'abakozi ba leta birukanwa, ngo kuko nta cyizere gihari cyo gusubukura iyo mirimo yahagaritswe. Byagaragajwe ko hari ibimenyetso bike ko buri ruhande ruri gushaka kuzuza ibisabwa kugira ngo umushinga utorwe mu kurangiza icyo kibazo cyatumye imirimo imwe n'imwe ihagarikwa. Kuva gutora iyo ngengo y'imari byasubikwa, abasenateri bagaragaje ko guhagarika imirimo imwe n'imwe bizagira ingaruka ku bihumbi by'abaturage bashobora kubura akazi, bikaba byanagira ingaruka ku bukungu bwa Amerika. Mu kiganiro n'abanyamakuru muri White House, Vice President J.D. Vance wari kumwe n'umuvugizi w'ibiro by'umukuru w'igihugu Caroline Leavitt yashinje abademokrate gushaka gukina imikino ya politiki. Icyambere ntabwo turafata ibyemezo bya nyuma ku byo tuzakora ku bakozi bamwe na bamwe. Icyo tuvuga nuko dushobora kuba tugomba gufata ingamba zidasanzwe, cyane cyane uko ibi bikomeza tuzagira ibyo dukora byihariye kugira ngo guverinoma y'abantu ikomeze gukora. Muri ibi bihe ntabwo leta ishobora gukora neza 100%, ariko izagerageza gukora uko bishoboka kose. Kandi ndumva abademokrate niba koko bafite impungenge ku ngaruka ibi bigira ku baturage ba Amerika, icyo bakwiye gukora ni ugufungura guverinoma. Ntibikwiye kuko byose byatewe no kuba Chuck Schumer n'abademokrate aribo bafunze guverinoma kuva mu ntangiriro. Mu minota mike cyane bibaye byagize ingaruka zikomeye cyane ku bukungu bw'igihugu, harimo nk'igihombo mu musaruro mbumbe nibizwi nka GDP, hari ukugabanuka kw'ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ingaruka zikomeje kugaragara ku isoko ry'umurimo. Ibiro by'umukuru w'igihugu byatangaje ko igihugu mu bihe nk'ibi byashize cyatakazaga nibura miliyari 15 z'amadolari buri cyumweru cya shoot down, cyangwa se buri cyumweru guverinoma ifunze, kandi byibuze abantu 43,000 aribo baba bashobora gutakaza akazi mu gihe nk'iki. Bimwe mu by'abarepublikani ba Donald Trump bashyira imbere muri aya masezerano y'ingengo y'imari harimo kwagura burundu kugabanyirizwa imisoro yashyizweho mu 2017, hari ugutanga amafaranga yo kurwanya abinjira ku mupaka, kugabanya inkunga mu rwego rw'ubuvuzi ari nabyo abademokrate bo barwanya, ndetse n'ububasha bwo gushyiraho imisoro ku byoherezwa hanze y'igihugu bituma inteko ishinga amategeko itabasha kubangamira ibyemezo byihutirwa byemerera Perezida Trump gushyiraho imisoro ihambaye ku bihugu nka Canada, Mexique ndetse n'ibindi. Ingaruka ko kanya kandi zaba nuko abakozi benshi ba leta bashobora guhagarikwa by'agateganyo nk'uko twabigarutseho ruguru, cyangwa se bakajya gukora batishyuwe. Serivisi zimwe na zimwe nazo zigomba guhagarara, ariko kandi zimwe muri zo zigakomeza. Gusa iyo bigeze aha, serivisi z'ingenzi zishyirwa imbere mu ziguma gukora muri iki gihe. Ibigo by'indege byo byatangaje ko risanganya rishobora gutuma indege zitinda. Abagenzuzi b'indege n'abashinzwe umutekano TCA, ibikorwa byo gutunganya inyandiko, gutanga ibyemezo ndetse no gukoresha impamyabumenyi biri mu bishobora guhagarara ndetse bigatera gutinda. Mu bihe byashize ubwo guverinoma yaherukaga guhagarara, byagize ingaruka nto ku musaruro mbumbe w'igihugu wa Amerika. Hari abakozi benshi batishyuwe, amasezerano ya leta yaratinze, impapuro z'uburenganzira n'ibikorwa by'ubugenzuzi no gutanga impushya nabyo byarahagaze ku bwinshi. Ariko se iki nicyo gihe cya mbere Amerika ihura n'iri sanganya ryo guhagarika guverinoma cyangwa ibizwi nka shoot down mu ndimi z'amahanga? Igisubizo ni oya, kuko guverinoma ya Amerika mu bihe bitandukanye yagiye igira ibyago byo guhagarikwa cyane, ariko ntabwo byamaraga igihe kirekire nyine, kuko n'ubu biteganya ko icyumweru kidashobora kurenga. Guhera mu 1977 habayeho guhagarara kwa guverinoma inshuro 10. Mu myaka 5 ishize bwo habayeho intambara nkeya ku ngengo y'imari, ariko ntabwo byageze aho guverinoma ihagarara. Ikibazo nibaza,
kuki ibi bibaho buri mwaka ugasanga abadepite ntibumvikana? Ibi si ibintu byikora gutyo gusa, ni ingaruka za politiki iterwa no kutemeranwa ku ngingo y'imari hagati y'abagize inteko ishinga amategeko mbere y'uko umwaka w'imari urangira ku ya 30 Nzeri. Abayobozi batanga ibyifuzo bya politiki, ubundi bagakoresha ibiganiro nyunguranabitekerezo, rimwe na rimwe bigahinduka ibiganiro mpaka, gusa byose bakabikora kugira ngo babone inyungu za politiki. Uyu ni James David Vance, ni Vice President wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kutumvikana ku mategeko ajyanye n'imisoro, ariko ntago wabyifashisha ngo ufunge guverinoma. Dufite kutumvikana ku mategeko ajyanye n'ubuvuzi, ariko ntabwo wabyifashisha ngo ufunge guverinoma. Ntukwiye gukoresha kutumvikana kwa politiki nk'impamvu yo kutishyura abasirikare bacu cyangwa se serivisi z'ingenzi za guverinoma ntizikore. Ntukwiye kuvuga ko kubutumvikana ku ngingo imwe y'imisoro ari impamvu yo gufunga guverinoma y'abantu n'izi serivisi zose z'ingenzi zizatangwaho. Amatsiko ni yose ku